Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente ari kumwe na bamwe mu bagize guverinoma barimo Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi na Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi yabanje kugaragaza ishusho rusange y'ubucuruzi hagati y'u Rwanda n'amahanga aho muri rusange avuga ko bugenda bwiyongera mwaka 2021 ibicuruzwa u Rwanda rwoherje mu rugo duturanye byazamutse ku kigero cya hafi 152% kubera ko byavuye kuri miliyoni 36.6 z'amadolari y'Amerika ariko ngo ni muri 2020 bigera kuri miliyoni 95.5 n'ibice bitanu ibicuruzwa byagiye byiganje muri ubucuruzi bugizwe hanini n'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi byaye bikora muri iyo cross border trade informal ahenshi ni ubuhinzi n'ubworozi kubijyanye n'ubucuruzi nibwo dufitanye amasezerano y'ubucuruzi no kuvuga iyo twita formal trade with the regional economic blocks imibare twereka ko ubuhahirane mu by'ubucuruzi n'ihugu u Rwanda ruhuye nabyo mu miryango mpuzamahanga bugenda nabwo bwiyongera muri uru rwego ndatanga ingera nkeya ko ku bucuruzi tugirana n'ibihugu biri mu muryango wa komesa iby'u Rwanda rwoherezayo byazamutse ku gero cya 15.18% muri komesa bivuye bikaba byaravuye kuri miliyoni 371 z'amadolari y'Amerika bigera hafi kuri miliyoni 550 z'amadolari y'Amerika ibyo twohereza muri komesa mu bihugu byo muri Commonwealth ibicuruzwa nabyo twoherezaho byarazamutse ku gero hafi cya 2% nabyo kandi byatanze umusaruro mwiza Minisitiri w'Intebe avuga ko hakiri byinshi byo gukora mu kugabanya icyuho mu bucuruzi n'amahanga aho iki cyuho ngo cyazamutse kikagera kuri 6.9% muri 2021 kuko cyavuye ku madolari ya Amerika miliyari 1,983,000 mu 2020 kigera kuri miliyari 2,120,000 muri 2021 kugira ngo u Rwanda rugere ku ntego rufite kuzamura ubukungu muri rusange Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente avuga ko buri munyarwanda asabwa kongera umuhate mu byo akora aha aragaruka ku by'ingenzi bisabwa buri wese kugira ngo ibyoherezwa mahanga byiyongere ndetse n'ibikomokayo bibe ari ibiri ngombwa gusa cyambere nuko tugomba gukomeza gushyira imbaraga mu kongera umusaruro w'ibiribwa n'ibindi bikoresho dufite dukenera mu gihugu kugira ngo tujye dutumiza hanze ibiri ngombwa ubwo nibwo tumwe bwa mbere dufite bukomeye butuma dukomeza gusaba abashoramari bacu ndetse n'abanyamahanga bishaka kwitabira gahunda ya manufacturing build to recover bakabonezwa incentives kugira ngo tushobore gukora import substitution to producing ibyo dushoboye gukora tutagombye kwitumiza hanze ikindi ni ugukomeza kwitabira ubuhinzi n'ubworozi muziko ikintu cya food security gishyira imbaraga nyinshi cyane cyane muri iki gihe season A season y'ubuhinzi itageze neza kubera imvura yatinze kugwa murabizi ariko nahigwiriye turasaba abanyarwanda n'abanyarwandakazi gukomeza kwitabira ikintu cy'ubuhinzi n'ubworozi abasenateri n'abadepite nubwo bashima ingamba ziriho ndetse n'ibimaze kugerwaho muri rusange hari ibyo bagarukaho basaba ko bikwiye kongerwamo imbaraga ndetse no kunozwa neza bijyanye n'ikigega cyo guteza imbere ibyoherezwa mu mahanga ibi nabyo baragaragaza abashoramari bo mu gihugu batunganya cyane umusaruro ukomoka ku buhinzi ko aya mafaranga acishwa amabanki y'ubucuruzi babereye abakiriya bajya kuyafata bakabanza kubacuruza ayabo kandi ku kigero kiri hejuru niyo batubwiye ko ibigori n'ibishyimbo bishobora kuzana amadovize kandi tukabona aruta bya bihingwa byari bisanzwe tuzi ko ari bya exploitation ni ukuvuga ngo icyo twakora cyose gishobora kugira akamaro numva aho yarangirije atubwira ngo dukore cyane twongere umurimo numva yuko aho hantu hariho twagomba kwinsista n'ibikorwa byose bigatuma abantu bashobora gukora ku buryo buhagije kugira ngo ibyo byose bigire icyo bitanga ibikorwa remezo by'imihanda mu turere tumwe na tumwe hari aho usanga imihanda rwose itagendeka neza kandi bikabangamira ubukungu bw'u Rwanda byitezwe ko buzazamuka ku gipimo cya 6.2% muri uyu mwaka tugiye kwinjira wa 2023 uyu dusoza bwari ku gipimo cya 6.8%. Imibare igaragaza ko ubucuruzi bw'u Rwanda n'amahanga buri ku kigero cya 53% umusaruro mbumbe w'igihugu ibyoherezwa mu mahanga biri ku kigero cya 19.1% naye ibitumizwayo biri ku kigero cya 34.7%.
Mungengo imari ya 2021-2022 umusoro winjiye ukomotse ku bucuruzi bwambukiranye imipaka wageze kuri miliyari 133 z'amafaranga y'u Rwanda bingana na 7.1% by'imisoro yose yakusanyijwe mu gihugu. Politikanga I Kigali.